nshakire muri ibyo bihugu bindi bifite umuntu waje agatransforming uko igihugu kibayeho nshakire igifite umuyobozi utariswe umunyagitugu kimwe zanano mu karere ushaka igihugu gifite umukuru w'igihugu ufite ibyo yahinduye akavuga ngo itafari ni rimwe nabiri we don't care abadutuka amatwi yacu arafunze ego yego progress no matter how slow it goes people are moving forward umuntu akiri umutariswe umunyagitugu nawe aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 07/788/3239 cyangwa 07/782/4020 ndabasuhuje kandi ndabashimiye kuba mubana natwe kuri Nkuye mu Rugeyo Ive official ni iby'agaciro kureba ibiganiro tubagezaho mukabikurikira kugeza ku musozo burya bigaragaza ko tudapfusha ubusa imbaraga nitwa Jean de Dieu nta cyuti imana rero ndi kumwe na Ive nk'ibisanzwe Ive na amahoro meze neza ndashimye imana cyane umeze neza ndakubaraga nke ko rero karaza kugenda ko amasaha y'icuma ya ibintu rwayo ubizi kandi ukaba ari wowe ufite mu ruhare menya nuko bigenda menya nuko bitwara kujyanye iki ubuhumekero cyane rwose nuko ndasunika wanga ariko biri kugenda bijya mu buryo nabonye biri kugenda bijya mu buryo hanyuma rero reka tuganire kandi dushimire abo tubanye muri ikiganiro kuko nibo tubwira iyo bakonsoma ibingibi tuba tuganira ni inkunga ikomeye nayo mbigarutseho mu kanya muri Afurika y'uburengerazuba mu gihugu cya Burkina Faso kimwe mu bihugu bivugwamo coup d'etat muri iyi myaka yavuba ahangaha cyane n'ubundi hari amakuru aganisha kuri ibyo ngibyo hari ibitangazamakuru binyuranye birimo nka Reuters ibintu hari amakuru by'Abongereza ejo banditse inkuru igaragaza uburyo ki Burkina Faso itangaza ko yavumbuye umugambi igihugu cyita mpuzamahanga wo guhirika ubutegetsi bivuze ko uhuriweho n'abantu baturuka mu bihugu birenze kimwe aho ubutegetsi bwa gisirikare bwewe na Traore bunayoboye Burkina Faso bavuga ko bwavumbuye umugambi mpuzamahanga wo kubuhirika bakava ku butegetsi ubwo ni coup d'etat ndetse mu mugambi urimo n'ubwicanyi bwakorewe abasivili babarirwa mu magana bukozwe n'inyeshyamba zigendera ku mahame akazi ya kisilamu ni mu kwezi kwa munani bamwe banengwa rero ubu butegetsi ndetse n'abandi banyuranye bakaba bavuga yuko aya magambo ari ukugerageza guhishira amakosa ku bwicanyi ndetse n'umutekano muke mu gihugu hari ubwicanyi bwinshi bugenda buba kandi buri inyuma bikavugwa ko ari abaterabwoba hanyuma hari inkuru reka nyure nko mu nkuru imwe ya Reuters ivuga ibyo ngibyo noneho tuze tuyubakiraho ariko n'izindi kuko igitangazamakuru cya byanditse si kimwe nuko ari ingi nahisemo yewe hanyuma rero abasirikare bafashe ubutegetsi muri 2022 bakaba bariyemeje kurangiza ikibazo cy'abajihadiste bamaze imyaka myinshi bibasira iki gihugu cyo muri Afurika y'Iburengerazuba kidakora no ku nyanja buriya ni landlocked hanyuma kimwe mu bibazo bavuga ko ubuyobozi bwa gisivili bwananiwe gukemura n'icyo ngicyo cy'abajihadiste cyangwa se abajihadiste n'ikintu kinyarwanda n'abarwanyi biyegamije amahame ya kisilamu yego abarwanyi ariko ubona batizwa imbaraga n'amahame ya kisilamu biyegamiza amahame ya kisilamu kubera ko ngenda ni ukubura terminologiya nk'abamenyi mu idini ya isilamu badukurikira muri zihari abashehe badukurikira harimo n'uri muri Iran
bazadufashe gushaka tere imiboneye twajye dukoresha. Kongeye kuvuga ngo abantu biyegamije amatwara ya Kiislamu, akarishye ya Kiislamu, akazi ya Kiislamu. Bifata nka attack nuko tuba twarakuze tubisubiramo gutyo kuri Islam. Kuko Islam ntaho yigisha abantu kwica abandi, ntaho yigisha abantu kwanga abandi. Nta naho uzasanga abo bantu ibyo bagiye gukora byavugiye mu musigiti runaka ngo imamu waho cyangwa se Bilali waho ababwira ati yewe bimeze bitya tugomba kugira gutyo. Nuko baritwa gutyo uzasanga wenda bamwe muri bo si n'abasilamu bubahiriza amahame ya Kiislamu. Uko bava mu bihugu bifite uwo muco wa Kiislamu biyobowe na Sharia bakagira ibintu bikitirwa Islamu bifata ukuntu banza twazashaka indi terimi. Cyo koza nyine barabyiyitirira aho uzasanga ari umuntu avuga Allahu Akbar kugira ngo igikorwa agiye gukora kibe divine. Nuri gusenga cyangwa se ushima Imana kimurokoye impanuka avuga Allahu Akbar, iryo huriro rituma abantu babitwara gutya ariko si cyo Islamu yigisha mu by'ukuri. Hanyuma rero ku rundi ruhande abanenga n'abasesengura bakaba bavuga ko ahubwo ihohoterwa ryiyongereye muri iki gihugu cya Burkina Faso nubwo bafashe ubutegetsi muri 2022 bavugaga ko icyo cyo kibazo gitumye bakuraho ubutegetsi bwa gisivili ndetse bakaba baje kugikemura. Ibero ni ibituma ubutegetsi buhangayikishwa no kutanyurwa kwa rubanda muri kiriya gihugu cya Burkina Faso. Nko mu bitero biherutse kuba inyeshyamba zifatanije na Al-Qaeda zisha abantu babarirwa mu magana barimo bacukura imyobo cyangwa sindake zo kwihisha mu hirya no hino mu mujyi wa Barisarogo. Nubwicanyi bwabaye ku itariki 24 z'ukwezi gushize bitangazamakuru byabigarutseho n'abantu benshi bapfiriye hariya. Abaturage rero byatumye bagaragaza uburakari n'intimba ikomeye mu buryo budasanzwe bavuga bati ubutegetsi bwajeho n'ubundi bavuga ko buje gukemura ikibazo n'ubundi ikibazo turacyabona gihari. Abo baturage ntabwo bazi ikibazo bafite kandi biri mu bintu bya mbere bigora Afurika. Afurika ifite abaturage batizi batazi ibihugu byabo batanazi ubaye ababayobora bituma bayoberwa kumenya umuyobozi uraho ari igipupe cy'abandi bayobozi kandi bo bakora mu nyungu z'abaturage babo no kumenya umuyobozi uraho abakorera bagokera ku rwego ashobora no kubizira. Ndashaka kuvuga iki, ntabwo uri kutanga urugero rw'abantu bapfuye mu kwezi kwa munani mu mpera zako n'ababishe ni ingabo z'igihugu cya Burkina Faso. Oya, ni Al-Qaeda n'abashamikiye kuri uwo mutwe cyangwa abakora. None se Kapiteni Ibrahim Traore kuva yafata ubutegetsi mu myaka ibiri ishize kuko buriya yahiritse Colonel Ali Sandaogo Damiba muri 2022 nawe wari uyoboye transition n'ubundi hari yanyuzeho ku detail y'igihe gito. Uwo muvandimwe ajya guhiri kuri ya muvandimwe we umutekano wari umeze ute? Ese ahubwo kuki uyu munsi iyo mitwe yitwaje intwaro yica umutekano yarushijeho gushyiramo imbaraga mu gihe yavugaga ko nawe agiye gushyira imbaraga nyinshi mu guharanira ko igihugu cye cyagira umutekano cyabona amahoro? Kuki habaho iyo coincidence? Ngiye gushyira imbaraga mu kurwanya iki kintu ako cya kintu none kikabona boost itandukanye n'iyari hari. Nuko nta mbaraga washyizemo ariko nabyo byashoboka. Nuko ari ukuguhagurukira kugira baguca intege niki Traore? Iyi mitwe ahubwo ni bwana bakwiriye kumenya ngo ni iy'abandi. Nibwo abantu bakwiye kumenya ngo ni iy'abandi, iterwa inkunga n'abandi. Iyi mitwe iterwa inkunga n'abantu bo mu burengerazuba bw'isi mainly Ubufaransa. Akiyo tuvuze Ubufaransa ntabwo tuba dusiga Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Traore ajya ku butegetsi inspiration yo kuba perezida wa Burkina Faso agakemura ikibazo cya Burkina Faso yayivanye muri Mali. Niyo mpamvu uzabona ari Somambike wa Simigoita. Ntabwo ari uko bari baziranye muri ibyo. Traore yarwanaga mu kugarura amahoro muri Mali nk'umusirikare wa Burkina Faso. Urumva n'igihugu cye bafite ibibazo bisa byose bikomoka kuri Libya muri 2011.
ibibazo Burkina Faso ifite, Niger ifite, Mali ifite, Sahel yose ifite bikomoka muri Libya. Mbere yabo batwaregi bari bahari ko nta menace bateje. Kandi igicumuro cy'ambere bafite nuko ibihugu byabo bikize munsi y'ubutaka ntugire ngo hari ikintu. Be Burkina Bebura nabo barayafite. Burkina Faso zizahabo baryamye. Barakize cyane. Buri igihugu cyonyine hariya gikize munsi y'ubutaka kiri safe. Ni Ghana. Yimeze ifite uburyo yigurishije neza itashyizemo ubwenge bwinshi. Iyo Burkina Faso yacu Traore yasobanukiwe neza ikibazo ifite ari muri Mali. Mali iza no kuba iya mbere mu guhirika ubutegetsi. Yirukana Abafaransa ingabo zigera ku 5,000 zaje muri 15 byari byaje kuzana amahoro hari bikizwe kuzana amahoro. Bamaze kubirukana Traore nawe yari ari kugenda rusho gusobanukirwa cya kibazo yaratashye iwabo. Umusirikare wari populaire mu gisirikare kuri rankano. Ni umuntu wari umukombata cyane ku rugamba. Ahiri ku butegetsi. Kimwe mu byo yicuzaga mu ijambo risoza umwaka iby'umwaka ushize yicuzaga ko yahiritse mugenzi we malgré byamushinjaga ko kimwe mu byo abona yamuhohoteyemo ari ukuvuga ngo yabimaga intwaro. Kumbi ntari zari zihari. Igihugu nta ntwaro cyari gifite. Traore yongera intwaro zo kugura. Nujya kureba ngo Traore yakoze ibikorwa bingana iki mu myaka ibiri ari ku butegetsi. Bamwe mu bategetsi batwara imyaka 10-20 kugira bakore ibyo akoze mu myaka ibiri. Mu buryo bw'ibikorwa Traore yarakoze. Ufata mu bihugu biri serious muri Afurika y'umusi tuba tubara mu bitarakira ariko ntitubara mu Rwanda na Uganda. Sibwo turi gupanga diru zo kubaka amasantrale nucléaire. Yego. Ariko yahise abitekereza muri iyo myaka ibiri. Kandi ibi ni byo bihugu tubara bifite abantu bari serious bakora baba batekereza igihugu imishinga igaragara ibikorwa ubibona. Ariko yahise atangira gutuma intumwa muri ibyo bihugu mujye kunigira hariya. Kubera ko we asanzwe igihugu cye kinafite iraniyumu kurenza ibyo bihugu gisanzwe kiri no gushyigikirwa n'Uburusiya diri ibindi bihugu byaterese imyaka ibinyacumi by'imyaka we yarabashije kuyiterita mu gihe gito kuko Uburusiya bunamufiteho inyungu kurenza uko buyifite mu Rwanda cyangwa muri Uganda. Sibyo nureba mu buryo bw'igisirikare yaguze intwaro zingana iki Uburusiya bumufiteho inyungu kurenza uko rwazigira mu kindi gihugu kubera iki cya mbere hariya Uburusiya burirukana y'Umufaransa yo bwuzuye. Nawe ni umuntu uri prorise kurehereza abaperezida benshi muri Afurika. Nabwo buhakeneye ayo mabuye y'agaciro ntabwo ari ibanga. Ubu mufiteho inyungu cyane kuko muri kumwe bwabwiraga Ubufaransa bati we tuzagukubita tutakurashe tuzakurasa tuje kuguhora hose. Nibyo bababwiraga byo kubambura Burkina Faso, kubambura Mali, kubambura Niger. Ibikorwa kuba yarakoze bavugaga n'ibyinirwa yarakoze sibyo. Ariko ibitero birushaho kuba byinshi nuko byabonye abaterankunga. Niwitegereza neza uze gusubira mu kwezi kwa karindwi itariki 18 mu bitangazamakuru wizera Anadolu nirimo cyane y'abaturuki agence y'abaturuki yego urasanga inkuru ivuga ngo Burkina Faso accuses France of destabilizing and in complicity with Benin and Ivory Coast. Anaduru. Iyo nkuru narayibonye naniboneye n'ijambo ya perezida Captain Ibrahim Traore. Avuga ko nta gushidikanya bazi amakuru meza yizewe ko muri Cote d'Ivoire hari ingabo z'Ubufaransa zihatorezwa with an intent yo guhirika ubutegetsi bwa Burkina Faso. Yongeraho ko ibyo abizi mu gihugu cya Bene. Igihugu cya Bene cyo kibangamiye Burkina Faso at the same time na Niger. Nibihe bicumuro Kapiteni Ibrahim Traore yacumuye uretse guhiruka Colonel Damiba bituma Ubufaransa butamushaka.
harimo kubanza kubaka amalisanse yo gucukura harimo kugumura abandi abavana muri CDEAO ECOWAS kuko bamaze kwishingira AES ibyo urabizi yego sibyo harimo kwirukana ibitangaza makuru byo mu Bufaransa harimo no kwita yoboka uburusiya byihuse ibyo byatumye bashaka inzira zose zo kumuvana ku butegetsi byanyura mu matora byanyura mu kumuhirika ariko ikiruta byose bakanza kumunaniza ngo bimwe mu bikorwa bini nashaka bitagerwaho inzira nyamukuru yo kumubuza kugira kuri ibyo bikorwa no gusabota ibikorwa bye by'umutekano kuko umutekano buryo utazabona ibihugu byidoga bikabyina abantu bakarengwa n'ubutinganyi bugatangira kuryoha n'umutekano umutekano udahari ntabwo abantu barengwa uharengwa ute rero saa cyenda za manywa ugomba kuryama uhe saa cyenda ugomba kuryama mu kanya batakumerera nabi Oya naze kwene time ikintu kiri gucejeje uyinzu wumva ki vokigwa ukahita wihisha kwavuga uti karabaye ubona umusirikare niyo yaba ari w'igihugu cya ugahunga imodoka ya gisirikare cyaho rimwe kabikwa gutaha aha ya yensa na va pasa ubona ba mumbarutso gatoki karimo umurenguza kubera ko ibyo ngibyo bitakibyitanga bamurindaga ko abantu be barengwa rigakurenga ubundi biba bibi byakabije njye abantu batangiye kwirengerwa nyine n'uko isi ukwenjoyinga ibyiza biba byagezweho mupfa gusinzira ariko ntimuhunikire aba ibyiza no kwishimira ibyiza byagezweho kurusha kurengwa yanze kwirengerwa burya kaba kabaye abantu baba batangiye kugana ahantu hatari heza baba batangiye gutekereza ko ibyo bintu bidashobora kwishimira ibyagezweho kwishimira ibyagezweho ako ari byo bireba ukabona abantu bantarenzwe umwana rwose ukabona biragize icyo rero nicyo bakomeje kubuza uyu mugabo uyu munsi turavuga iby'iyo kudeta y'ejo wenda sibyo ariko ndakumenyesha ko iyo ni ya gatandatu mu myaka ibiri arokotse ni ya gatandatu mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 21 hari yapfubye ngira ngo ni nayo yaherukaga yo mu kwezi kwa gatandatu yari ya gatanu kuri Traore kuri Traore yari ya gatanu amaze kurokoka kudeta esheshatu n'iyi ngiyi irimo ubariyemo n'iyi ngiyi kuva muri 2022 kuva muri 2022 iyo mbara kudeta mbara n'urupfu maze kurokoka urupfu kuko uwo kwishyira igabane agweretse ku butegetsi kandi naho ashobora ahubwo niyo kudeta mbi cyane nangaho naho ndi babwire bati rwose vaho nk'imwe ya mugabe buriya mugabe narayikuye yari iryoshye cyane bavuga ati wakoreye igihugu muze leta kukubwira bati fata ikaramu y'ubururu dore ni ingingo nkeya urasinyaho nyuma yo gusinyaho humura wigire mu rugo turaguma tuguhe n'abakurinda humura rwose uzamera neza uzabaho neza umura rwose naho ushaka kukwica sugira ngo iyo niyo kudeta ahubwo urumva ubundi ari afurikene mbona ko abazungu n'abandi batwigiyeho kudeta afurika mu bintu dutegura neza kudeta irimo harimo kugucunga wasohotse igihugu ugasohoka uri perezida ukaza kugaruka gukomeza kuba perezida ntibibi bikarangira byaba ngombwa ntugarukaho harimo uko kugusinyisha none asigaye agezwa no kugufata ntibanakurya urwara n'abantu ntibamenya aho uri kandi bakagucungira umutekano cyane rwose biriya byo kwica abantu rwose nyamuneka umuntu wakoreye igihugu mu mwaka 2025 nishaka ibi 10 sinemera ko Afurika umuntu wakoreye igihugu wabaye perezida bakwiriye gukurikiranwa n'inkiko mba mbona ahubwo akwiriye kuba uburyo bwo kumubuza kurengera ariko nyuma y'ubutegetsi kumukurikirana wapi akaba ubwo buryo bwo kumuhirika bwo igihe agiye kurengera bukaba buhari niba byanze akaba uburyo bwo gukomakoma ngo atarengere igihe yatangiye kurengera akaba ari uburyo bwo kumuhirika ariko butamuhutaza butamwica butamwicira be butanamukurikirana mu nkiko nimba hari n'ibyanyagwa akaba ari uburyo bwo kubimunyaga bwiza ibyo bintu byatuma Afurika shaka bitarimo humiliation umuntu wa imyaka 20 wimiriye perezida wimiriye igihugu byazajya biryohera Afurika byazajya bituma n'abantu bateze abandi ngo umuntu mu muhirike usanga wapi ibyo ngibyo twari twibereye kwa Traore ni ya gatandatu ya nyuma yari yo mu kwezi kwa 7 ku itariki 21 aho abavandimwe
bana banje gustominga ikigo cya gisirikare kivamo support yihuse bamumerera nabi cyane arahiro ko kagenda afunga abantu batandukanye icyo Traore zira narindi kukubwira amakosa ye irindi kosa yakoze ni igihe Traore bari bari kumutegera ku matora sibyo ejo bundi niba ari mu kwezi kwa gatanu arahinduka mu kwezi kwa gatanu kuri mwaka cyangwa umwaka ushize kubanza rukwa tanu ni muri uyu mwaka arabwira ati murabizi gahunda indi myaka iyo transition igomba kumara indi myaka 5 ni muri uyu mwaka transition yari yabahaye y'imyaka 2 arabwira ati tunaongeza imyaka 5 ya nyongeza ubwo totali kabirindwe akazi dufite karakomeye nta iby'amatora mu byihorere transition imyaka 5 abakojeje gato mu ntoze abatekerezaga kumutegera mu matora wenda ngo sabotage bizire nta matoraje abatekereza ko bahaca basi bakamutsinda ntibikunze naho icyo bavuze kivugwa n'icyo kinyamakuru cya leta z'icyuko abaturage be yabakurakinze cyane muri iyi myaka 2 nabyo simbihakana ariko bishingiye kuki afite abantu benshi bagumura abaturage sibyo kandi mu nyungu z'abantu mva amahanga ku rwego nawe yisanga nta amahitamo yanze noneho twinjire mu mateka uncakira umuperezida umwe wagerageje gukora transformation y'igihugu nyine wagerageje kuba munini kurusha inzego kuko batazakubeshya nta gihugu na kimwe perezida ajya hindura cyangwa kijya gihinduka inzego sibyo zidafite umuntu uziruta buriya na Amerika ntabwo mbyibuka neza ko ubanza ari Lincoln Abraham Lincoln bashima George Washington watumye bigenga ariko Lincoln George Washington ni igihanga wabo ni igihanga wabo wabavanye mu minwa yabongereza ariko Lincoln ni we wasetinze niba mbyibuka neza abantu nibasanga nibeshya Amerika ifite perezida wasetinze Amerika ubona yego setting ikintu ntabwo ugena uko imodoka igenda utayicayemo batakubeshya atari ufite vola ni wowe uyitwaye uri munini kurenza moteri sibyo ibi bindi bavuga nka America system ni wowe wabigennye ni wowe wabikoze abashinwa without my was donge byari gukunda byari gukunda Singapore tuvuga ntabwo ari irewe yego you yeyo imyaka 30 ntabwo twiririmba abayapani Korea cyakira igihugu kimwe cyaje gutyo gusa ngo system igira uyidoda uncakire none muri abo bose ukuyemo wenda Lincoln kuko bo nibo bashinja abandi kuba abanyagitugu bo ntibabyishinje bashinja abandi kuba ani democratic bo bakaba democratic ariko demokarasi yabo njya nyibura ubu si biri kubayo perezida adasukwa gatatu mu gihugu kiri democratic ibyo bakorera Haiti ni demokarasi ibyo bakorera Venezuela ni demokarasi ibyo bakorera ibihugu bindi ni demokarasi ibyo bakoreye Cuba ni demokarasi ibyo bakoreye Ukraine ni demokarasi Syria ibyo no we nuko bo aribo bi branding gutyo uncakire muri ibyo bihugu bindi bifite umuntu waje aga transforming uko igihugu kibayeho uncakire igifite umuyobozi utariswe umunyagitugu kimwe zanano mu karere ushaka igihugu gifite umukuru w'igihugu ufite ibyo yahinduye akavuga ngo itafari ni rimwe nabiri we don't care abadutuka amatwi yacu arafunze yego progress no matter how slow it goes people are moving forward umuntu akiri umutariswe umunyagitugu nawe ibyo ntibibura rero kuko ntabwo abaturage babashyira kuri order nta kinyafu ntibishoboka niyo mpamvu wagiciye mu ishuri yarakosheje by'umwihariko muri context ya Afurika abantu dufite ubumenyi buke academically cyane rwose nabagiye kwiga benshi dufite impapuro ndatabumenyi ariko kubumenyi biragoye nibiki noneho dufite ubujiji turacyafite abantu baraje batubwira ko umuzungu ari murumuna w'Imana turacyabi believing gutyo turacyareba filime ya Yesu tukabona niwe this ejo ndi yari kigali ariko nyuma yo kuhakanira abantu ko atari Yesu Yonatani ntabwo bigeze abantu bamwongoza ibirenge
Urabyumva? Eh. Turacyareba filime ya Yesu tukarira ngo ubugome bamukoreye tuzabamutengo dore disi ngo bamutenga umusumari. Umutipe ari gukorera amafaranga. Isiraheli iracyarindisha imiji yayo ayo ndom kandi twe tugasenga Imana y'Isiraheli. Ifite proje za Yeriko wayo twe kwisenga nta kibazo. Ahubwo twebwe turashaka ko ari turindira mu rugo nta ntwaro dufite. Kandi iyo muri ayo mateka ya Isiraheli yosuzuguraga Isiraheli yahitaga iguha bene wanyu. Yakugabizaga ingabo nuko twamenye ba Gideyoni. Abagabo b'ingabo bakaze cyane ba Gideyoni. Sibyo? Wowe ukazana ibintu ngo wenge urumva ngo imbere y'ikibazo ngo ntushaka guhangana nacyo ngo urasenga gusa. Come on! Come on! Senga Imana ikuzuza umwuka w'imbaraga urwane mu kibazo. Ibyo kujya hari umukire nakunze wambwiye arasenga ku munsi inshuro nyinshi. Ariko nta sengesho uretse mu bihe bidasanzwe. Bimutwara umwanya munini. Yarambwiye ati Imana izi ibyo nshaka kurenza uko njye mbizi. Ndayisenga nyishimire ku byo yankoreye. Nunjye mu kazi. Nyaka imbaraga zo kurwana kugigirana n'ibyo ngiyemo. Sibyo? Twebwe turi aho abo bantu kutuyobora se ukeneye ngo umuntu aza atubwire ihorere mama ihorere. Ihorere bambe ihorere. Kandi wirira kibo ndihorere. Ibyo tuzajya tubiririmba mu nkera z'umuco. Hakenewe. Haba hakenewe law enforcement ikaze. Haba hakenewe asikari hariya. Ari nabo batuma abantu batinjirira cyane. Nibyo rero turabona yisanzemo. Aravuga ati noneho nta kundi byagenda. Umwe mu bantu bavugwa ko ari inyuma y'iyi coup d'etat yapfubye ubutegetsi buvuga ko ari coup d'etat ihuriweho n'amahanga n'uwitwa Newton Ahmed Barry umunyamakuru umutangazamakuru rwose mu gitangazamakuru cyitwa yahoze ari redacteur en chef mu gitangazamakuru cyitwa Le Venoman yanayoboye seni muri Burkina Faso komisiyo y'igihugu y'amatora muri kiriya gihugu uyu muri 2014 yanabaye kandida ku mwanya wa perezida de la transition hari hamaze kuba coup d'etat n'ubundi bakurikira barabizi ni nyuma y'uko uyu nguyu yavuzwe ko ari mu bantu bakoreshwa cyangwa bakoreshejwe mu kugira ngo coup d'etat ibe yaba yajya mu buryo ibyo yahakanye birumvikana ntabwo ari kenshi umuntu yajya hariya ngo avuge ngo ni igihe wari urubiri inyuma ariko ubutegetsi buramuvuga uyu nguyu urategeza ko ari kubera iki yaba avugwa kuba ari muri ibi ngibi aratangazamo kubera ko umuntu wayoboye seni afite amakuru menshi kuri proses elektorali ya hariya batora bate bica mu zihe nzira bigenda bite icya kabiri umuntu wabaye umwanditsi w'ikinyamakuru kinini kuriya akagira n'igihe ashaka kujya muri politike afite akayihayeho kayo ashaka kuba perezida ni umuntu ufite ntuza kureba urebe ngo akorera ingendo zingahe mu Bufaransa cyangwa yahakorera ingendo zingahe mu bihe bitandukanye ajyayo rwose ni umuntu ufite tushe y'abafaransa uwo muntu rero biroroshye cyane kuba yanyurwamo icya mbere ari influwa yabaye redacteur en chef w'ikinyamakuru kinini cyane yayoboye komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse n'igihe yibonaga yicayeho Capitaine Ibrahim Traoré yicaye uwo muntu bagira na confidentiel uwo muntu yagira connection n'abantu batandukanye nujya kureba we aravuga kuko hari amakuru avugwa yuko yaba yatawe muri yombi sibyo ariko Dami Bali Sandaogo na waravugwa kari inyuma y'ibi bintu wahiritswe na Traoré aravugwamo kandi Afrika aho tubera ibitangaza uzi ko umuntu aba ari muri gereza akagira power mwana ari muri gereza akaba afite power ni ibihera kera ariko afunze ni ibihera kera umuntu akaba ari muri gereza afite imbaraga warabibonye hakurya y'akanya n'ahandi rero uwo ashobora kugira izo mbaraga yaba n'umwe kandi afite support kuko iyi coup d'etat irimo ibihugu bitandukanye irimo Cote d'Ivoire irimo Benin irimo France irimo America irimo ibihugu bitandukanye noneho bakagira timing nziza igihe Traoré asa nk'uwamaze kwizera uburinzi bwe
kuko n'abarusiya baje kujya bamurinda bakamuba hafi bakamufasha kurwana bamwe batangiye kutaha ku mpamvu z'uko hari haraje abacanshuro ariko bafite imyitozo ya gisirikare kazi nabona kubwiye ni Wagner buriya ifite covers Putin uri gufasha Traore kubaka centrale ni créer nziza muri Burkina Faso Putin uri gusecuringa mining contract ejo ndi yagize gutya mu kwezi kwa munani kurangira bacyura batangira gucyura Bia Brigade ni brigade imwe muzikomeye z'abarusiya zari hariye ni brigade ya madubu yego yakubwira rero abantu bakubwiye ngo ni Bia Brigade abantu biyitirira bijyanye nibikaze mu muco wabo niyo mpamvu nange rwose nuko byamba bajenda kuba ari umukandidat president wabitangagamo nka proposal numvaga ari umushinga muto ku rwego rwa president ariko mu bantu bajya basabanga amavuba azahindura izina ndimo nyite kintu cyose bashaka indi nyamanswa mu Rwanda ifite amateka y'ubutasoni bafata ngo amavubi yakoze iki mu mateka y'u Rwanda mu muco w'umunyarwanda amavubi yakoze ivubi rizengereza imbogo nyamara imbogo ikazengereza iki afazari n'ezo avuga ngo kuba agahanda nzovu kuba hari amahwa yitwa duhanda nzovu ahandi nzovu duhanda nzovu tujya tudufata nk'ikintu gikaze kurenza nzovu duhe nyine reko kuko anza kurije ukambuza kuryama mite wita umuntu ukaze waduhaye kuma mu muco munyarwanda nta kintu ivubi ryakoze niyo mpamvu nta n'ikintu rijya ariko waru umuntu ajya guhangana yumva ari ivubi aba babita bia amadubu idubu suzi ngo intare yahagarara imbere y'idubu ntishobora nabyana buriye isahani duri basha kuba idubu ubukonje ribamo hariya muri pose inyamaswa zabasha kuharizista n'inyo ariko imbaraga none hidubu ritunga ni za puma hari inyamaswa bizite bita puma nayo ni big na big ni big cat nizo zibasha kubana ni mu miryango y'ibyo bita ibisa njangwe big cat njangwe nini hari imiryango y'ibisa hene n'ibisa njangwe ariko hakabamo ibisa njangwe bikabamo injangwe nini yego Nuvango rero izo be ahantu ziba usibye no kugira ingufu bwa zirya amafi zirya zirya inyama ze imanuka intare ntiyahagira imanuka mu rubura kandi kiba kigenda ubona kitagize imbaraga byo yani nabo babita gucyo kumva nabanyembaraga mwabantu mwe naho mbavanya akantu nkitekereza ku mavubi yacu hari by'amavubi yacu mugashaka nk'intare imwe yigeze gukora akantu mukayita gucyo cyangwa muzahita ibisumiza ibiruta bavuga uti nayo ingabo z'u Rwanda amavubi hari ubwo ni hame k'intuza byose byitirirwa inyamaswa ntabwo ari ihamye ariko abenshi nabonye ariko babigenje deriyoze ndotabre ubwo izo ntwari za Cameroon igihugu cya Burkina Faso gituranye na Cote d'Ivoire cyane cyane mu majyepfo Cote d'Ivoire iyo inakora ku nyanja ya Atlantique Minisitiri w'umutekano Mamadou Sana wo muri Burkina Faso mu magambo yavugiye kuri Television Nationale mu ijoro ryakeye yavuze ngo persons residing in Ivory Coast have been involved in subversive activities against our country nibihugu bituranye ibihugu bihana umupaka yego ntabwo hazamo noneho guterwa kw'ibihugu bya Afrika muri bwa buryo yabivuzemo hari ibihugu bya Afrika byanze kwibohora ibyo bintu mbwira byatangajwe na Minisitiri w'Intebe wa Cote d'Ivoire w'umutekano wa Burkina Faso yabitangajeje yageze Cote d'Ivoire ngiye nakubwiraga ibyo ku itariki 11 z'ukwa karindwi byatangajwe na Perezida Ibrahim Traore sibyo icyabaye Ubufaransa bufite ibihugu bidashaka ku bitari tayari kubohoka bidashaka kubohoka ibyo muri byo harimo Cote d'Ivoire na Benin ari nabyo bizarukorwa n'uzaza nabyagahiri ku butegetsi kandi uyu mugabo uyobora Cote d'Ivoire sibyo ntabwo uzi uko yavanyeho mwene nyina cyangwa se umuvandimwe we ndi kuvuga Alassane Dramane Ouattara yego none nawe ejo ndi yashatse ku extending itegeko nshinga arayoboye kuva 2010 imyaka imaze kuba hafi 15 nuko nguko abantu biza nawe hari igihe azisanga igihugu cye gikeneye abakibohora
ngira ngo icyo nashaka kuvuga abantu baraterwa na Afrika iraterana Afrika iraterana ubugayi baki ni bihugu bituranye kwiko bimwe mu bihugu byo muri CEDEAO bikina faso yivanya yego Nigeria yivana yego na Mali yego rero bimwe mu bihugu bisigayemo birakoreshwa mu kubatera uwagonza urukuta ni perezida wa Nigeria Bola Tinubu yabonye ko bizamukora habivamo yabonye bizamubyabira abavuyemo aha abandi bo rwose abanyafrika baraterana ubwabo ni naho abavuga panafricanisme nyine bavuga bati tubanza ya filime tuvuga igoye sibyo biraterana ntibishaka gushyira hamwe bimwe ntibiza umwanzi bifite kandi ibyo bihugu byose nta gikeneye uzi nka Timba ya Cote d'Ivoire uko nibikaze nta gihugu gikeneye muri byo Timba ni bira biti bivamo imbaho nziza cyane ariko mwiza hari abafite amashyamba uza mabaoba hano mu Rwanda hadaho nari nyazo banza sinzi bakiya ariko ayo mu Rwanda ntabwo akora cyane babyita imiguruka ariko hari umunyama ibyiti mu Rwanda bikiguruka ntabwo ari binini nka birya byo mu burengerazuba bita umuguruka kiba cyenda kumera nk'umuvumo ariko so umuvumo iriya niyo baoba ahubwo twebwe kirima yacu ntabwo ituma kigenda ngo kibe nka kiriya twebwe mu Rwanda igiti dushobora kugira kigenda kikabyibuha nabyo abanyarwanda batagiha mbona bagira ngo badaciye umuvumo wagenda gukaba munini ni kimwe n'inturusu zo mu bishanga yaraho nyizi mutashoboraga guhobera muri abagabo babiri ngo muyizenguruke bikunde zino za makuru atabantu bari bareteye mu gishanga akiragenda ikangiza ibintu byose byari bihari ariko ikagenda igiti kitavangwa n'imyaka abo bantu barayafite bo muri Cote d'Ivoire bafite ayo mashyamba munsi y'ubutaka ntibakenye ariko kwigenga ntibabishaka Traore rero irihirikwa rye rirapfubye ni rya gatandatu ariko ni ikimenyetso cy'uko hazagerigezwa andi mahirikwa menshi harimo no kubanza kumwica ubufaransa bubiri inyuma bwabigeraho butabigeraho bizabwongerera urwango kuri Afrika kuko Traore sofa ngiye ikintu cyonyine munenga cyonyine no kugira aba VDP aba VDP ndabyumva intention isimbi mu mugani w'abayisilamu niya ntabwo arimo ariko sinemera icyo wambwira cyose guko ngo to defense civile simbyemera rwose fata abasirikare fata abajene babwira uti muze mu rwanye mu nyungu z'igihugu ariko to defense civile ibyikorera abanyafrika narabibona bivuze ko Traore ravuga ngo azageragezwa izindi kuniki ukurikije ababiri inyuma ngo nguko ukakurikiza uburyo kini bihugu bituranye za Cote d'Ivoire na za Benin bihana imbibi na Burkina Faso biri involved mu buryo umwe cyangwa ubundi nkuko n'ubutegetsi ubwabwo bwo muri Burkina Faso bivuga Traore arashobora arasusteninga ubutegetsi yagiye muri 2022 akanongera imyaka y'inzi bacyuho akongeraho itanu araza gukomeza ntabwo ari buze guhitanwa nkuko nawe bandi bagiye bavaho kuva 2014 muri Burkina mbere abari bafite amatwara nkaye captain nakita impangaye cyangwa uwamuzukiyemo Isidore Thomas Sankara yarishwe kandi n'abavandimwe Traore muba mugenza n'abamuhiga harimo abavandimwe be ntabwo kwicwa kwe mbona mbibona nk'ikibazo nta nubwo ngenjya mbona ikibazo mu kuvuga ngo umuntu yishwe azirongaze yakoraga icyo agomba gukora ikibazo nkibona mu kudakora icyo ugomba gukora ngo uratinya kwicwa Traore akazi ari gukorera Burkina Faso ni keza niyo yakicwa nyuma yashobora kuza undi nkawe ariko ndakubwiza ukuri uzamuhirika muri Burkina Faso nawe ubwo abaturage bashobora kumwivaniraho ndetse niyo myaka ibiri ashobora guhirikwa atayigejeje ku butegetsi reka turasoreza wivenda gushimiye nshimiye kandi nabo tubanye muri iki kiganiro wakoze cyane